warwaro tora bitabye sechuko sechuko komera komera urumuruda ufite code yawe eh ndayifite nje na boyeshe ni 0022 code uruda niyo cyangwa imibare yibanga eh imibare yange indanga imibare indanga ingiyo amazina ni yanda sanzwe guka bano bimenyereye ni abana bashaka Thomas ubu ndavugira Kigali Kanombe mugoroba mwijoro rya keye nibwo twadukuse mu mahanga aho nari maze iminsi naragiye kubera yuko ntafite inshuti nyinshi nafite abagenzi banjye benshi ariko nkaba nanahafite umubare munini mwinshi w'abantu bakurikirana ibihangano by'abaruda bakurikirana politiki uko bagigena bagigenera isi n'abanyarwanda na afurika muri rusange bakurikira uburyo ki bakoramo ibiganiro byabo mu buryo bwiza bakurikira uburyo ki bita ku baturage ndetse bashishikajwe ndetse banaraje gushinga no gukemura ibibazo byabo ariko tutirengagije yuko nk'uko dusanzwe tubivuga iteka hari abataragushinga no kubikemura yewe n'akayayoko kugira ngo banabinyuze no mu nzira iteze no kuzabikemura ahubwo bo bashishikajwe no gukandamiza gupfinagiza no gupfinagaza abasirikare kugira ngo babasunikire mu cyobo njya bikene babite amazina tugashatse kuvugira ahangaha abasirya uwo ni abatindi ni abahanya ni abadirigi nivandagira bitabo nandi menshi yose uko niko dutangiye ikiganiro ngo ikaze iminsi myinshi twari twaraburanye birumvikana abo ni ba mukeba bakora ibyo ba mukeba bacu turabamaganye yego nyakubahwa perezida nibyo ariko urabizi abo bitwaza byinshi bitwaza byinshi urabizi uwiriye mu nzu nta gasundi mitwe uw'ibibazo bifuganye cyangwa se ababona biri kuzamba ntabwo babura icyo bitwaza ngo ngo reka ngo n'imana nayo ngo ntiyashoboye byose ngo hari ibyayinaniye ngo murabona ngo ntabwo turi imana ngo dushobore byose ngo ntidukora biriya ngo kuko ngo bya rangazira biriya byakica biriya begure bagende turahira abaruda tuyobore reka nanone iyo uvuze ngo kurahira bahora bavuga bati ariko twebwe ko birimo duseka ngo twararahiye abo bababwira kurahira bibiri na kuva igihe babimenye bibiri na cumi na gatanu karindwi gatandatu ngo imyaka ibaye irindwi umunani imbuga ari ya yindi twe turateguza umuntu byazashika akazasigara bari amateka kandi akayava imuzine muzengo tukurira abaturage imisoro ku butaka babakubitiyeho n'imisoro ku mazu n'abakene tubakuriye imisoro badafite igishoro cya miliyoni esheshatu abari munsi y'icyo gishoro bose ntihazagire usoreshwa mu rwanda nuko ruda itambagiriza iyinzira mu rugwiro ijya kurahira urakoze sekikuru urakoze cyane inshuti yanjye ariko nange reka nkunganire ngira ngo mbwire icyo wumva uvuze cyo kurahira hari uwitwaye kuva perezida Paul Kagame umukuru w'igihugu uyoboye u Rwanda magingo tuvugana yarivugiye ati hari abo njya numva bo babivugisha yabivugiye imbere y'inteko ishinga amategeko imitwe yombi yabivugiye mu cyumba giteraniramo abo mu nteko ishinga amategeko ariko umutwe w'abadepite aho n'ubundi izo nama basanzwe banamiremera banazikoresheje ntabwo bumva yarivugiye abivuga mu cyongereza n'amagambo arasibamo uko yavuze abashaka bagende kuvuga nkoranyambaga rwa yutubu barayasanga yaravuze ati hari abo njya numva rimwe na rimwe bavuga ngo bazamu ngo turashaka kubona ngo turashaka ngo ingwa yavuyeho ngo hari abategereje ngo nzavaho kuko ngo baravuga bati tuzanezerwa ngo navaho ngo tuzagera biriya ngo navaho ngo reka mbamama abo babyifuza bo bazarinda bandana nanjye cyangwa se barinde banasaza barinde baruhuka bapfa batabonye impinduka bifuza rusesabagina nawe yavugaga ko atazamurekura yisubiyeho aramurekura